Mwakoze abakomeje kunkurikirana ku Ikoranabuhanga TV, ariyo channel nahisemo kuzajya nkoreraho ibintu byanjye bigendanye n'ikoranabuhanga. Ni ukuvuga ngo ubushize natangiye mbigisha schéma y'amashanyarazi, ni schéma ya mbere nyine twigisha amashanyarazi. Nkaba rero naragiye mpura n'ibibazo bitandukanye by'abantu bagiye bampamagara, bakagenda bansobanuza bimwe na bimwe bigendanye n'amashanyarazi. Ariko icyo nashoboye kubona mu bintu cyangwa se mu byo abantu bagiye bambwira, ni uko mu bigaragara abantu batareba videwo yose ngo bayirangize. Nicyo cya mbere, kuba udashobora kureba videwo yose ngo uyirangize, noneho ubaze ikibazo ari uko hari ibyo washoboye kumva muri videwo nakweretse ibyo nakoze, ni ikibazo. Ikindi cya kabiri ni uko mubabaza, hari ababaza bigaragara ko bari kubaza ibintu basobanukiwe. Ngewe nifuza ko aha hantu rwaba urubuga rwo kwigishirizaho abantu ibintu bigendanye n'ikoranabuhanga, ariko ababyiga bakaba ari ba bantu nyine bashaka kubyiga, agatangirana nanjye, akazakomezanya nanjye, bikazageza igihe wenda rimwe na rimwe birashoboka nkazahamagaza abantu bamwe na bamwe mu bagiye bankurikirana, bakaza tukaganira, tugakora pratique physique, abantu turebana cyangwa se turi kumwe. Abafite ibibazo bitandukanye bakaba babibaza, n'abafite ibyo bibazaga ku bintu bya tekinike nabo bakabibaza. Ariko kuri iyi nshuro icyo nifuza ku bantu ni uko ibyo nigisha babikurikirana, iyi channel bakayifata nk'ishuri, ntibayifate wenda nka channel ya business cyangwa se yo gushimisha abantu. Oya, ntabwo ngewe nakoze channel yo gushimisha abantu, ahubwo ni ishuri. Uze kuri channel yanjye uzi ko ugiye kwiga, kandi ugiye kwiga ibintu by'ikoranabuhanga. Nababwiye ko nzabigisha amashanyarazi, mbabwira ko nzabigisha elegitoronike, mbabwira ko nzabigisha télécommunication, nzabigisha ibindi bintu bigendanye na installation za kamera, installation z'ama alarm system n'ibindi bintu bitandukanye by'ikoranabuhanga bigezweho ndetse birimo ubwenge. Kuba ushobora kuba wacana itara, ni urugero, utari hafi yaryo, kuba ushobora kuba wacana kamera cyangwa n'ikindi kintu, kuba wakontorora ikintu icyo ari cyo cyose utakyegereye, birashoboka cyane cyane nko ku byo tumaze igihe dukoramo. Ushobora gukontorora imodoka, ni urugero ngiye kubaha, ukaba wakontorora imodoka yawe kuri telefone, ukaba ushobora kuba wareba umushoferi uyitwaye, ukareba amakuru yose agendanye n'imodoka wibereye ahantu wibereye nyine, urumva aho waba uri hose ukaba wabikurikirana. Ibyo rero ni ibintu biri byinjira cyane mu bintu by'ikoranabuhanga rya elegitoronike ndetse na télécommunication. Urumva biri mu bintu rero twifuza kuba twazajya tubagezaho. Rero ku muntu ureba utangira videwo agahita atangira gushyiraho comment, cyangwa se yaba atari yanayireba, yakumva ibyo ari byo gusa cyangwa agasoma kuri titre agatangira kubaza, uwo muntu rwose ntabwo mukeneye. Njye nshaka abantu b'abanyeshuri bifuza kwiga, kumenya ubumenyi bakuye mu byo bize bakabukoresha hanze. Ni ukuvuga ngo urakurikiye channel yanjye, ukurikiye ibyo nigisha, ibyo nigisha urabimenye, ugiye kubikoresha hanze bikugirire akamaro, biguha amafaranga. Ntabwo rero ari channel yo kwishimisha cyangwa se channel yo y'ibindi bindi. Nashakaga kugira ngo nshyire umucyo kuri icyo kintu. Umuntu ushaka kuzajya akurikirana channel yanjye azajya akurikirana, ayikurikirana ariko azi neza ko ari channel yo kwigisha gusa. Tuzigisha rero ikoranabuhanga ritandukanye, dukore pratique yaryo, kuko icyo tugamije cyane ni ugukora pratique. Impamvu nshyizeho ako kantu ko kubanza kubasobanurira ni ukugira ngo ukurikirana iyi channel ayikurikirane rwose ari sérieux, nta bindi agendereye byo kuvuga ngo mbega ararebyeho ararekeye, ejo ararebyeho ararekeye, ashyizeho commentaire. Oya, kurikirana wige kandi bizakugira umumaro. Ibyo uziga uzajya n'ahandi wige n'ibindi, ariko ibyo nzakugezaho ni ibizaba bindimo, bizaba biri mu koranabuhanga ry'ibyo nanjye nize. Nibyo namenyeye hanze, kuko ibyo twiga byose mu ishuri siko tubikora, ariko hari n'ibyo tumenyera mu buzima busanzwe bwo hanze. Nabyo tuzabigeraho tubyige kandi bizabagira umumaro. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Mukomeze mukurikirane channel yanjye, mukore subscribe, abandi mukore like. Abakurikiranye neza ibyo nigishije bakore comment. Ibyo byose ndabyifuza kandi ndabashimiye, murakoze.